Reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mudukurikira. Kuri ya gahunda yo gusobanura amazina, tugeze ku izina Elizabeth. Elizabeth ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu Giheburayo ku ijambo Elisheva, bishaka gusobanura isezerano ry'Imana. Elizabeth nyine aba ari umukobwa ugira impuhwe, ushobora gukora ibyo abwiwe byose, mbese aba yumva nta muntu yahakanira. Elizabeth kandi aba ari umuntu wumva adakunzwe iyo utamwitayeho by'umwihariko, ntabwo akubonamo inshuti ikwiriye. Abashaka gufashwa buri gihe agaherekezwa, agakorana n'abandi, kandi anikundira ubuzima bwo gusaranganya no kuba mu bandi. Elizabeth kandi iyo yahisemo uwo azakunda ashyiramo imbaraga ze zose, kandi iyo bitamuhiriye ntapfa gukira icyo gikomere, mbese atinya kubabazwa, bityo yabyinjiyemo aba yumva byamuhira bikanagenda neza. Elizabeth nubwo ibintu byose abikora buhoro buhoro, yita ku bantu akanabafasha ku buryo ashobora kwiyibagirwa burundu. Aba ari umuntu kandi utakunda gusamara, ariko mu guceceka kwe akagaragaza imico myiza no kwiyubaha. Aba ari mu mujyanama ukomeye, ngo kandi ahenshi uzamusanga azaba ari umuhanga, n'aba ari umunyeshuri uzasange bagenzi be bamwigiraho, n'aba ari n'umuntu mu buzima busanzwe usange n'abamuruta bamugisha inama. Dusozere dusuza abantu bose bitwa ba Elizabeth, tubifuriza amahoro y'Imana. Elizabeth kandi hari aho uzasanga bamwita Elise, Eliza, Lisa, Elizabeth hamwe n'ayandi. Mbese ni igisobanuro kimwe, ahubwo bihinduka bitewe n'igihugu umuntu aherereyemo. Nawe izina wifuza gusobanukirwa, ubicishe munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Njye nitwa Alphonse, turabashimiye.